abizi neza ko hari abantu Imana igihamya ko ari abagabo mu maso yayo. Abo rero nzi ko murimo Imana ibaho umugisha. Nitwa Spirie Hakizimana, niyo mazina yanjye yombi. Hanyuma ndimo ndagenda saza, amaze kugira abana batatu. Urumva rero ko ndimo ngenda nkura. Ndagira ngo rero dusome ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cy'Ibyahishuwe igice cyawo cya gatatu, turahera ku murongo wa karindwi. Gitabo cy'Ibyahishuwe byahishuriwe Yohana, haranditse hati: wandikire marayika w'itorero rye Philadelphia uti uwera kandi w'ukuri ufite urufunguzo rwa Dawidi, ukingura ntihagire ukinga kandi yakinga ntihagire ukingura. Aravuga aya magambo ati: nzi imirimo yawe, dore shyize imbere yawe urugi rukinguye kandi ntawe ubasha kurukinga, kuko ufite imbaraga nke, nyamara ukitondera ijambo ryanjye ntiwihakane izina ryanjye. Dore guhaye bamwe bo mu isinagogi ya Satani biyita Abayuda, nyamara atari bo ahubwo ari abanyabinyoma. Dore nzabahata kuza bikubita imbere yawe y'ibirenge byawe, bamenye ko nagukunze, kuko witondeye ijambo ryo kwihangana kwanjye. Nanjye nzakurinda igihe cyo kugeragezwa kigiye kuza mu bihugu byose kugerageza abari mu isi. Ndaza vuba, komeza ibyo ufite, hatagira ugutwara ikamba ryawe. Amen. Kambasabe tumbe biriya zacu tuganire. Ndashaka kuvuga ku ifunguzo enye zagufasha gukingura amarembo yawe mu mwaka 2021. Ifunguzo enye zagufasha gufungura amarembo yawe mu mwaka wa 2021. Uyu Yohana wandika ibi ninde? Bibiliya ivuga ba Yohana babiri. Hari Yohana witwa cyangwa se bakunda kuva ko ari ijwi ry'urangurura mu butayu. We yarapfuye aragenda, yumvise amateka ya Yesu. Uyu rero akaba Yohana w'intumwa, wakomeje kubana n'Imana kugeza igihe akuriye. Hanyuma abantu benshi bakunda kuba bazi ikirwa cya Patimo cyangwa no kucyumva mu mateka. Patimo cyari ikirwa kitari gitoya, ariko wakijyaga mu nyina uciye mu mazi. Ni ahantu bafungiraga abantu bakoze ibyaha biremereye, nk'uko twavuga za Iwawa n'ahandi. Hariya ariko bo baba badisiplininga abantu, nta byaha biremereye wenda baba bafite. Ariko aho ngaho hari hateganyirijwe icyo Yesu. Hanyuma Yohana mu guhamya Yesu, cyari icyaha kimeze nk'icyaha cy'indengakamere mu gihe cy'Abayuda n'Abafarisayo. Bajya kumufungira aho ngaho bita Ipatimu. Ageze kuri geta atanze ibyangombwa, basanga imyaka ye ni myinshi, ntikimwemerera gufungwa. Ariko kubera ko icyaha yakoze kiribuze n'ubundi kitamuha imbabazi, baramujyana bamufungira ahantu ha wenyine. Ahageze niho akunda kuvuga ngo umunsi umwe ku Mwami Imana yacu, umunsi w'Umwami Imana yacu nari ndi mu mwuka, ngiye kumva numva ijwi rimeze nk'iry'amazi asuma rirambwira ngo Yohana byuka wandike. Yari aryamye aho mw'iyo gereza ari wenyine afite agahinda, anibaza niba koko uwo yizeye abaherukana kirya gihe bamubamba abiyereka agira gute. Ariko amusanze aho aryamye aramubwira ngo kanguka urebe, nari narapfuye ariko none ndi muzima. Haleluya. Aya mateka kandi yavuga, uyu ni ukuvuga
amateka avuga kuri Yesu murabizi ko agiye agirana amakimbirane n'abayuda n'abasadukayo n'abanyamadini beshi bigeze bamugambanira ngo bamufate bamugirire nabi noneho yarakiri muto arirukanka aca mu muryango nkuriya Yesu yiruka abandi nabo bamwirukaho asohokera muri uriya ariko ageze muri uriya urugira urikinga rwikinze abari bamukurikiye baburaho banyura nawe arakomeza aragenda ariko rwa rugi bagarutse ku rukingura ruranga kugeza na bugingo n'ubu na mateka aba mu gihugu cya Isirayeli noneho Yohana yandika yibutsaga abantu arababwira ngo mwebwe mwibuke wa wundi ukingura ntihagire ukinga wa wundi ukinga ntihagire ukingura niwe ugiye kuvuga aya magambo bari bamuzi arababwira ati rero uwo nguwo ukinga ntihagire ukingura agiye kuvuga aya magambo aravuga ngo ngiye gushyira urugi rukinguye ariko icyo yavuze ku itorero cyangwa se ku bantu b'i Philadelphia ari rwo rufunguzo rwa mbere shaka kuvuga bari bafite imirimo imenyekana ku Mana imirimo yose abantu bakora si kwimenyekana ku Mana hari imirimo abantu bakorera kwifotoza bakeneye amashusho yayo ariko hari n'indi mirimo y'ibanga ushobora gukora ntitunaguhe n'icicaro cyiza ntitunayimenye wasuye umurwayi se washika ntitwabimenya wagiye muri uyu muntu muri gereza ntitwabimenya yari bari bafite imirimo y'ibanga izwi n'Imana arabwira ngo nubwo muri izo circonstances mugeragezwa arabandikira avuga ngo nzi imirimo ya nziko mubabazwa nzi uburyo mukora nzi uburyo mwitanga nzi uburyo mukora imirimo ibavunnye ndashaka kukwifuriza kugira ngo muri 2020 uharanire gukora imirimo na 2021 uharanire gukora imirimo imenyekana ku Mana twese tuvuge ngo amen imirimo imenyekana ku Mana niyo ifite agaciro nuko ejo bundi nta rubanza tuzajyamo inyamigirwa nini n'uyikeba ariko hari abantu benshi bari kuzaburana n'Imana kubera ko bakoze imirimo myinshi bita ko ari myiza ariko itagize gute ku Mana itanditse kandi yarabavunnye ejo bundi yasarutse kubwira abantu yararimo abigisha ibyo gusenga arabwira ati rekada ubwandi kigezweho nuko ujya mu butayu ukagenda ufite nibiguherekeje na kamera cyangwa se ukagenda n'ibindi byo kugira ngo abantu babone ko wahageze ibyo kandi byateye impamvu nyinshi zituma abantu batakibona uko basenga kuko na shitani aho twihishaga twarahamurangiye niyo tuvuye tumubwira ko tuvuyeyo ejo agahita ashyiraho ingamba zituma utazahasubira ariko Yesu yaravuga ngo nujya gusenga uzamuka ujya ahantu hiherereye ntawe muvuganye upfukame imbere y'Imana so ureba ibyahiherereye azakira amasengesho yawe hanyuma ayo masengesho yawe agere mu bwami bw'Imana kuko biravuga ngo ndetse n'umwana muto gusenga ntibigombera ururimi nta butyoza bigombera ndetse n'umwana muto uzi gusenga Imana ntabwo azagira ubwoba azafashwa no gusenga bivuga ngo nta yindi filozofi irimo tuyihereze icyubahiro mu izina rya Yesu imirimo imenyekana ku Mana Imana niyo izaguhera umugisha si ngombwa ko bakubwiriza ngo tanga icyacumi si ngombwa ko bakubwira ngo tanga amaturo hari imirimo y'ibanga iyo ngiyo niyo ejo bundi zaca mu muriro hari n'akantu uzakora wikinira usanga Imana yarakanditse kandi yagahaye agaciro kenshi yabwiye ab'i Philadelphia ati nzi imirimo yanyu
Hallelujah! Ushobora kuyikora abantu bakakugaya ntibabyemere ntutange ibyo bifuza ntiwatendinga uko bashaka ariko mu ijuru hakaba Imana izi gukota imirimo izi guha agaciro imibyizi ikavuga ati warankore rato stile ezigra hari warankoreye ntabwo nakureka warankoreye Ni uzasanga uzaburi wenyine abantu bigiyeyo wanahombye n'igishoro cyarangiye ibintu byaranze wakwikoza ahantu ugasenga Imana ihabwira tumva mwana wanjye nzi imirimo yawe nzi n'amaturo watuye nzi n'igihe watanze ndi uwiteka nkurinze gukorwa n'isoni imbere y'ababisha bawe gukora imirimo imenyekana ku mana bizakugeza hano n'urufunguzo rw'ubukungu n'urufunguzo rw'ubukire n'urufunguzo rw'akumenyana n'ima niyo mpamvu imana yigisha ibintu byo gutanga yesu yaravuze ati gutanga ni byiza atari ko ndagira ngo mbamenere ibanga nimubikora ukuboko kw'ibumoso ni kumenye ko mwabikoze urundi rufunguzo rwa kabiri ni ukwihangana kwihangana iki uru rufunguzo nirwo rwonyine rushobora no kukubakira n'urugo no gutuma uzashyingirwa ugakorera ubukwe aha nirwo uzatuma utinda ku kazi nirwo rwonyine ruzatuma ukomerera huri kuko nutegereza ko abantu bagukomera amashyi bose muri kumwe uzarinda usaza bikugoye hari nabo uzagira bakumenera ibanga kugira ubwira amabanga urifite n'ushaka uzaryihorera riri kurenda kuri biko uzamenye kuri tumwe ariko ikintu bita kwihangana n'urufunguzo rukomeye kumenya kwihanganira niyo mpamvu yabwitoro rya Philadelphia yaravuze ngo kuko mwamenye kwihangana mukihanganira ibyo mwageragejwe byose ndetse mukababazwa ariko mukihangana kubwo imirimo yanyu mukagomeza mukihangana ugahura nabiri ukihangana ukihangana kubw'ibyo ngiye gushyira urugi rukinguye imbere yawe twese tuvuge ngo amen kwihangana n'urufunguzo rwa mbere rw'ibintu byose ushobora gukena none ariko wakwihangana ejo ugakira ushobora kuvugwa nabi none ariko ejo igihe kikazabiguranura bakakuvuga neza wihanganye nutivumbura ku mana hari amahirwe ahisha ahantu hari opportunity imana ibikiye abantu ahantu bihanganye tera haleluya Bantu bihanganye bakayitegereza umwaka ugashira ugataha 20 gashira 30 gashira na 31 wenda utarashaka ikagera ariko ukagomeza kuba ufite urufunguzo rwo kwihangana ibyo wategereje uzabibona utinjiranyemo kwihangana muri 2021 na rimwe kuko byaba ari ikindi kibazo n'imvugo yacu kugira ngo yumvikane mu matwi y'uwo tuyibwiye kuvuga umwaka mushya wenda sindi bubabwire ibintu byinshi burya hari ibintu imana yaremye ibanza ibirema mbere y'umuntu ariko hari ibintu yaremeye umuntu n'uwaguha icyo kizamini mbere Imana irekura umuntu ibintu yabanje kumukorera yabanje gukora n'ikintu bita umurimo Imana ntiyigeze yohe niyo mpamvu yabanje kurema izuba irema ubutaka irema ibimera irema imbuto irema iki irangije imushyiraho nyuma bivuga ngo Imana yari imushyiriyeho akazi ko gukora niba ubayeho utagira umurimo w'Imana cyangwa se n'undi usanzwe ndetse ko ntanutanayigira uretse ko waba utagashima ariko buri muntu wese afite icyo akora
niyo mpamvu Imana ivuga ngo nzi imirimo yawe nuyikora neza uzamera sawa kindi twavuga niki urundi rufunguzo rwa gatatu n'urufunguzo rwo kutihakana Imana abantu benshi bihakanye Imana kare nababwiye nti mwese muri muri fete yo kwizihiza ko tugeze muri 2021 ariko 2020 ibintu dukoreye ihereje 2021 inkomere nyinshi abantu bakomeretse bivuga ngo uyu mwaka twinjiyemo ni umwaka wo kuvura abantu bakomeretse dufite utujoriti twise twe mu mwuka uyu mwaka niho abantu banyweyemo inzoga uyu mwaka niho abantu basambanye wa 2020 niho abantu bakoze ibitakorwa baziruye ibintu byinshi bivuga ngo abo binjiye muri 2021 n'abarwayi bo mu mwuka ikindi kibabaje nuko nta baganga dufite n'abaganga nabo bararwaye ariko hari umuganga basumba bita Yesu utagira urwara utagihura n'ikibazo kigihe aza training abantu basha bazavura abantu batiyanduje kuko biravuga ngo nimwe mwagumanye nanjye mu byo nageragezwe byose ibisigaye mbabikiwe ikamba ry'ubugingo nibyo Imana iherutse kubwira uriya mugabo bita yari yangira ngo muramwibuka yarambwiye ngo ariko fite ibindi 2007 bitapfukamiye bayane abo nibo Imana igiye kwambika itaburiye y'ubuganga bakaza bakavura abantu basenzegewe kuko uburwayi twarwaye ntibushobora kuvurwa n'igisirimba kishe dukeneye ko Imana yongera igakora operasiyo kuko iby'abantu ubundi byo tuvuga bari babizi bayukoze gutyo ibya bindi basubiyemo nimwe bari barihannye baje bihannye kandi barira ariko babisubiramo niyo mpamvu Imana irimo itoza ikipe y'abaganga muri 2021 kongera kuvura abantu bangirikiye harya Imana ibahezagire muri kumva neza ijambo ry'Imana sawa ubwo burwayi ntabwo muzi umwami umwe simwibutse neza si ngombwa ngo abami mbibuke bose ariko n'uwo muri bibiliya bamurashe agiye mu ntambara ahisha abo bari kumwe yuko arashwe ngo yihanganira muri wa mwambi bamuteye kugeza igihe apfa hari abantu benshi barashwe muri iyi korona babirengejeho amakote babirengejeho amaribaya babirengejeho dustire twiza ariko umwambi bagendana nabo bakeneye kutinyuka bakajya muri operation y'umwuka ikagukuramo umwambi ukinjira muri 2020 uri muzima ubwo umwambi byageze igihe arapfa azira yuko atadekaraye ko yarashwe wenda bashobora kuba bari kumufasha ariko ibyo nanone byahozeho none mu minsi yashize byahozeho ku mugabo umwe bita uramuzura mu general bita ni Namani yari umusirikare wambaye amapete yakomeye cyane areba ati uburwayi ifite cyakoze nari mbuziranyeho n'umugore ariko hari akana bari baranyaze kabaga ahantu kagakobwa bari barakafashe mu ntambara kaza kugira iyerekwa kakabanza kubishyira kuri mabuja kubera protocole karamubwira ati ariko databuja mugiye inama iwacu aho badukuye hari umuntu wamufasha ariko rero n'uyu mugore tumushimire iyo abari abiki gihe bari kujya mu bunza ariko baza ngo wamenye ko wamenye ko arwaye ibibembe uri kujya he uriya mudamu nawe
umwe yaba afite umutima ugerageza nta rindi teku yazanye yabisabye umugabo aramubwira ati mu Isirayeli hari Imana uzakiyo aho ashaka kuganisha yarahageze ahasanga ibitaro bivura mu buryo bwabyo ari byo Eliya yarakuriye aramubwira ati rero operation twebwe dukora ntituyikora wambaye kandi abo mwazanye ntirubabwire ngo basubireho kandi tukujyana mu cyumba bagomba kumenya uko warutuye umeze nubwo wiyemeraga iki rero nico gitunye abantu babaho mu buzima bagendana uburwayi kuko kondisiyo yo kuvura kwa hano kuva na kera na bamushumba bari babizi bari barabizi ko ari ukwatura ugakura ku ikote pe kavuga ati mumbabarire burya ndu musambanye burya ngwe inzoga uretse utu tuvuriro kudukiri twaje ubu twateye turembarembya ku kigaza yabwira turakize ta bariya uzasanga indwara bakuvuye ari bitoye operasiyo yo mu mwuka igusaba ko watura utitaye kubahari ukaza imbere y'umutambyi y'umushumba ba pastor bari mu biro hariya ariko kugira ngo ukire umwambi warashwe umunsi yashize pastor yajyaga atanga itangazo hano akabwira ati kuwa mbere mba mpari kuwa kabiri mwarimu bahari kuwa gatatu bahari nanjye ndabamari ndahirirwa ariko hari umunsi tweza tuza nk'ishoro nkazingahe niyo umunsi tukihaza dutekereza abantu turabaza abantu bagiye cyangwa itorero ryaragiye kandi ikiba cyatubereye hariya si ukwakira amaturo ahubwo ni ukubafasha kugira ngo murusheho kugira ageze rero muri biriya bitaro bamusabye ko yambura ubusa anabanza no gupinga nama n'intuza kandi ndabizi niko abantu nk'abo bamera batangira kugira kureba akasanga akajya mu mashuri akajya mu mafaranga agasanga arayakurusha akavuga atari koko ni wacu sinashaka mu bishop hariya tukumvikana kaza kuza muri salo kuko niko na Hamani yavuze Hamani prito yaravuze ati tufite inzuzi za afapa za burya yumvaga avuga ati rero shobora kujyayo nkambura nkabwira abahungu banjye bakagenda bakagira nka mu Kigali nkaza kujyayo nta undeba ariko yo sekirite nyiza yariko nkaza kujyamo ndarabwira ati oya urambura kandi kujyamo urajye ugenda gahoro gahoro barebe ko wari wararembye gutyo gutyo ndabaza ndaguze ko Yesu ejo bundi ari kuvura wa muntu wari impumyi yarabwiye ngo uranyura muri karitsiye uce mu mujyi kandi noneho Yesu yagiye gukiza arabanza kamera nk'ugutokoje yafashe ibindi byondo yongera ku buhumyi bwari bumuriho araje aramusiga ati nanare kugira ngo ukire ajya kogera nko ku ruyenzi bongere barebe ko wumvina cyane aturasubiraho byatangiri hari abantu bajya baza yaza tukamubwira ati rero kugira ngo bigukundire kugira ngo tukwakire nk'uko bigomba turagusubiza iwanyu tuguhe icyangombwa ugende wenda ukora iki akumva tumuhaye ikizamini ati muranduhishe tunzajyaho babyoroshye ati muramvunye rwose tuki gutya na gutya tinze andashaka kuvuga ni ngombwa ko dusenga Imana igakora ikintu kidasanzwe urufunguzo rwa kane kwitondera ijambo ry'Imana Dawidi yaravuze ngo amagambo wandikishije niyo yambereye inkomezi ijambo wandikishije wahamize byambereye inkomezi aravuga ngo ijambo ryawe ni itabazi rimurikira ibirenge byanjye arongera aravuga ngo nabikiye ijambo ryanjye mu mutima wanjye kugira ngo ntagucumuraho kugira ngo udacumura kuma nuko tunga ijambo ryayo nicyo marayika yabwiye abi Philadelphia aravuga ngo no muri cyagishye no muri kakababaro
ntabwo mwigeze mwihakana ahubwo mwakomeje ijambo ryanjye murari komeza murari tunga biba ubuzima bwanyu nanjye niyo mpamvu ngiye gushyira urugi rukinguye imbere yanyu kuko mwambereye inkora mutima niyo mpamvu birivuga ngo kuko wambereye inkora mutima kandi ukabwo kubahwa nico gituma natanga ingabo nyinshi zigapfa kubgawe namahanga nkayatangira ubugingo bwawe kubera iki wabikije ijambo ry'Imana kubika iki Imana yavuze nico gituma uhagarara neza nico gituma ubabazwa ariko ntiwivumbure nico gituma ugomeza ugatinyuka ukemera ukabana nima ndagira ngo manurire ubuzima bwawe ngubwire ngo Imana igukingurire muri uyu mwaka mu izina rya Yesu Kristo twese tuvuge ngo amen kuko uziranye n'ukingura ntihagire ukinga yabwiye kuru aramubwira ngo rero icicikire kuko nakumenye izina kandi nkakwimikisha amavuta we data ndabizi ko hari ibikuta byinshi tutadetaya tutavuga byose avuze ngo ariko icyo gihe nzahindura pozisiyo ku bwawe nzakugenda imbere ahataringaniye nzajya ngenda maringaniza nibihindizo by'ibyuma bijya bishyirwaho nzabicamo kabiri ati kandi kindi nzakora nzaguha ubutunzi buri ahantu hiherereye aho umuntu uzajya ubaho akibaza kubayeho ariko ukabaho nzakora ibintu bidasanzwe kuko wambereye inkora mutima kandi ukabwo kuba niyo mpamvu Yesaya aherutse kuvuga aravuga ngo kuko umwami Imana azantabara nico gituma ntari kumwara mu maso yanjye hagakomera hakamera nkuruta kubera ikimukomeza afite icyizere kigeretse kuri kigenzi cyacyo yuko umwami mana azamutabara kandi Imana izamushyigikira tuvuge ngo amen twese tuhereze Imana icyubahiro cyinshi Imana ifite imbaraga zikomeye izifunguzo nuzigira mu mwaka wa 2020 gukora imirimo ishimwa n'Imana kwihangana no kutihakana Imana no kwitondera ijambo ryayo soza reka mvuge gato y'ibintu biherutse kubera ku nyanja itukura muribuka ko amakuru farao yaraherutse kwakira yari arimo yakira amakuru avuga ko abisirayeli bageze imbere ariko ngo inyanja ikabakingirana ahita tegura igitero n'abakomando bashoboye kugira ngo bajye gufata abisirayeli bamwe babagarure abatera imigeri babice ariko ntibari bamenye Imana nubwo weho ubona ko uri ahantu hakingiranwe ariko Imana muziranye ikingura hakinze magare barayazana ibikoresho bishoboka barabizana abamwe mu bisirayeli bagira ubwoba bwishi batangira kwibaza ikiri bukurikira ikindi abo ntibabonaga ubuzima babonaga urupfu ndetse bamwe bumva bakwiyahura ngo barwishyire kare tumaze muri mwaka wa 2020 twari dukikijwe n'ikintu bita ubwoba bwishi twagendanaga ariko ndagira ngo Imana ivuge ijambo rikomeye ku buzima bwawe rikubwira ko inyanja yari kuri imbere guteye ubwoba igiye gukama ngo bita Mose abona ibyo n'abandi babonye ariko abona ntiyatakana n'abataka muri icyo gihe cyakoze yihererana n'Imana arayibwira ngo Mana birababaje tugeze ahantu duhuye n'inzitizi Imana iramubwira ngo niki gitumye unakira undi nawe ibyo gutaka byari bihari hari ibintu twebwe tubona ariko Imana itabibona kubera ko umugambi w'Imana utambuka mu byo we uri kubona ukagera hirya Imana yabonaga Abisirayeli mu gihugu cyabo
ariko abandi bakabona inyanja itukura ibyo uri kubona bitandukanye n'ibyo Imana iri kubona irimo irabona hari ibintu bigomba guhinduka kandi Imana igomba kukopera kabisa ukagira ubuzima kugira ngo ugende ugera aho ugomba kugera hanyuma noneho Mose arataka atakana nabo ariko Imana iramwumvira kugira ngo niki gitumye unakira bwira abisirayeli bakomeze bagenda arabwira ati inyanja yadukingiranye aravuga ati Imana iravuga ati ndi Imana ihagurutse abantu mbizi Imana yaguhagurukije wowe ubwawe ikaguha umuhamagaro wawe ikaguha gakiza yaguhagurukije ibizi yari izina n'inzitizi uzagenda uhura nazo kandi yari izina ukuntu izakweranja mu gihe uzabuhuye n'icyo gikuta iyagushingiye iyaguhaye ruriya rugo iyaguhaye bari yabana ni Imana yabikoze kandi bizi igikuta cyose uzahura nacyo Imana ifite uko izakeranja ari kugatambuka kugera aho ushaka kugera hanyuma noneho iramubwira ngo rero nabikoze mbizi rambura inkoni yawe hejuru y'inyanja ibyo farao ari kwibwira ko mwakingiranwe mwereke ko ndi Imana igira amaboko ngo arambura hejuru y'inyanja inyanja irakamira atandukana abisirayeli barambuka bagera hakurya bageze hakurya uwo bitaga Miriyamu akebutse inyuma abona ibintu byabirukagaho babasirikare n'abakomando na yamagare byiroshye mu nyanja biri kureremba nk'inumbi bitakibasha kugira ubuzima ndagira ngo nguhanurire nkubwire ngo ibyakwirukankagaho muri 2020 uzabikebuka ubirebe usanga nta buzima bigifite niterabwoba gusa ni bya bindi byo kumoka ariko nta menyo bigira niyo mpamvu dushimiye Imana ko tugiye kwambuka mu gihe tuzaba twubahirije ari ama principe tuzabana n'Imana muhaguruke dusenga Imana ndagira ngo ufate gutekereza gato gusa ntugende nk'utazi iyo ugiye ntiwinjire mu mwaka nk'utazi ibyo ugiyemo gukora ufite plani zawe zihariye ufite na plani z'umwuka kuko hari abantu bagira imihigo iyo umwaka usoza ariko ugasanga bagobetsemo n'ibindi by'ingenzi akavuga ati Mana nzagukorera birenze uko nagukoreraga nzakora niki birenze uko nagikoraga akavuga ibintu azanoza kubera z'amakosa y'ibyamubayeho abo bantu Imana ibagiraho umugambi ukomeye cyane kandi irabarinda ikabarindira kugira ngo ibyo bagambiriye bazabigezeho niyo mpamvu muri imbyo yavuze ngo ntunganyiriza imigambi no mu gihe wabonye ko naniwe urugendo uzaza unyibutse urukundo umbwira uti mwana wanjye ongera uhaguruke wongere uhaguruke turambure ibiganza byacu urandinde mwami nunganyirize imiga niba naniwe uzanyibutse uti ngwino Mana turagushimira hasi gaye umwana okuzahozwi uje ziwanje mwiju uti ngwino mbere yawe Yesu ndagira ngo Imana ikomore aho waraswe ndagira ngo imbaraga z'Imana zikore ku mubiri wawe ndagira ngo amaraso ya Yesu yongera akore ku bugingo bwawe Imana yibuka ibihe byiza mwagiranye Imana yongera yibuka ibihe byiza wagiye ugirana nayo turambura ibiganza byacu dusenge rambura amaboko yawe uyibwire ngo Mana
nta kindi kizamini imana igusabije ariko umutima wawe nuca bugufi imbere ya imana iragukorera operasiyo igukize igukize ubwo burwayi abadayimoni baguteye ubwo burwayi bw'icyaha izo mbaraga z'icyaha zikurwe mu buzima bwawe imana yongera ikurebe ikwishimire niyo mpamvu mugaragu w'imana yavuze ngo nzahagarara ku munara wawe aho ndeba ukamenya aho ndeba ukanyishimira imana iguhagarika ahantu ikureba ikakumenya ikakwishimira reka sabe n'ubundi mushumba wacu adusengera imana asengere mwebwe mwese bwira yesu bwira yesu rato pela zala kwiriti bwira yesu mana turagushimiye tugushimiye ijambo ryawe kwa ririsima tugushimiye ko amasezerano yawe adahinduka tugushimiye ubutware bwawe kuba kwizera ni wowe ukinga iyo wakinze nta ukingura fungura imiryango yose iyo wakinguye nta ukinga ah sante sante ni wowe ufite urufunguzo rw'ubuzima bwa buri wese ni wowe ufite ubutware bwose turagushimiye cyane hari amasezerano utanze uvuganye natwe uravuze ngo kuko uri umunyantege nkeya ariko ukitondera ijambo ryanjye yesu intege nkeya koko turi abana baba uratuzi mwana w'umuntu ni santre haleluya ni ihuriro ry'imbaraga ni ihuriro ry'intege nkeya ariko wowe uri umunyembaraga ibyo dushobozwa nawe ni bikeya ariko ushobora byose ku bw'itorero ryawe ubasha kurikoresha ritunze imbaraga rifite ubutware ndetse Pawulo abisobanukiwe neza aravuga ngo ubasha gukora ibiruta cyane ibyo dusaba n'ibyo twibwira iri teraniro rifite ibyifuzo bitari bimwe haleluya bamwe barifuza kubabarirwa nawe bicumuro bagucumuyeho bagakora ibyangwa n'amaso yawe bagakora ibyaha bakaba barakomeretse beze ubatunganye ubabonese byifuzo bitari bimwe bandi barifuza gukira indwara bandi barifuza akazi ariko ubwo twamaze kumenya neza yuko iyo ukinze nta ukingura n'iyo wakinguye nta ukinga dusanzwe tubizi kandi twarakubonye uvuganye natwe dukingurira urugi rw'imigisha haleluya muri uyu mwaka wa 2021 haleluya nzugi zari zikinzu zikingure mu izina rya Yesu ukingirane ingorane nyinshi cyane n'akaga kenshi cyane nanone kandi ntabwo twarangiza tudasenze dusaba dusabira isi yacu iki cyorezo cya COVID-19 torero ryawe turambuye ibiganza ushobora guhishura wakora ibikomeye cyane tugasubira n'umudendezo kadukingura urugi rw'ivuga butumwa mu buryo busesuye mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti umenye n'ubwawe ingabo zose ni izawe uri Uwiteka nyir'ingabo